uwiteka imana ashimwe uwiteka imana ahabwe icyubahiro wongeye kuduha uyu mwanya mwiza kugira ngo tuganire ku ijambo ry'imana aho muri hirya no hino mu mpande zitandukanye z'isi dufatanya kumvira hamwe ijambo ry'imana mbifurije umugisha w'imana muri Kristo, muri kumwe n'umuvandimwe muri Kristo mufatanyije urugendo rujya mu gihugu cyo hejuru mbanza bitewe oneste, turasoma ijambo ry'imana mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na ruka mu gice cya cumi n'umunani duhere ku murongo wa mbere ubutumwa bwiza bwa Yesu jesucristo bwanditswe na luka mu cumi n'umunani duhere ku murongo waho nu mbere umugani w'umucamanza n'umupfakazi wamutitirije abacira umugani wo kubigisha ko bakwiriye gusenga iteka ntibarambirwe arabwira ati hariho umucamanza mu mudugudu umwe utubaho imana ntiyite ku bantu muri uwo mudugudu hari umupfakazi aramusanga aramubwira ati ndengera ku mwanzi wanjye amara iminsi atemera ariko aho ageze aribwira ati nubwo ntubahe imana kandi sinite ku bantu ariko uyu mupfakazi unduhije ndamurengera ngo adahora azi iminsi yose akandushya nuko umwami Yesu arabaza ati ntimwumvise iby'uwo mucamanza ukiranirwa yavuze ubwo bibaye bityo imana yo ntizarengera intore zayo zitakira ku manywa na nijoro mbese yazirangarana ndababwira yuko izazirengera vuba ariko umwana w'umuntu naza mbese azasanga kwizera kukiri mu isi imana yacu ishimwe kandi imana yacu irakoze iduhaye uyu mwanya mwiza kugira ngo twongere tuganire ku ijambo ry'imana ijambo ry'imana ni ubuzima ijambo ry'imana ku mukristo ni umutsima utera imbaraga ijambo ry'imana ni umuyobozi utuyobora ku manywa na nijoro mu rugendo tugana mu rujya mu gihugu cyo mu ijoro hano dusomye inkuru cyangwa umugani Yesu ukristo yaciye avuga iby'umucamanza n'umupfakazi ubonamo abantu babiri hari umucamanza utarakiranuka gutarubahaga n'imana hari n'umupfakazi wari ufite ikibazo gikomeye ngo iteka ryose yahoragaza kuri uwo mucamanza umucamanza wimaze kumurambira aravuga ati nubwo imana nubwo ntakiranuka ariko ngiye gukemura ikibazo cy'uyu mupfakazi kugira ngo atazagaruka ku ndushya iminsi yose niho twasomye amagambo ku murongo gatandatu ngo ni ukumwamiyesi arababaza ati ni mwumvi ibyo uwo mucamanza ukiraniywa yavuze ubwo bibaye bityo imana iyo ntizarengere intore zawo zitakira ku manywa na nijoro mbese yazirangarana ndababwira ukuri yuko izazirengera vuba imana idufashe kandi imana yacu itugiriye neza n’aya magambo n'ubwishe ariko umutima wanjye ngira ngo tubihuze no gusenga ubudasiba alelouya dukeneye gusenga ubudasiba cyangwa pureyesansesi ni ugusenga tudakuraho gusenga igihe cyose mu buzima bwacu bwa buri munsi tugahora dusenga twinginga imana tutakambira imana kuko niyo mucamanza yaciriwe urubanza uyu mupfakazi bitewe n'uko umupfakazi yahoraga iteka ryose amutitiriza kugira ngo amukize natwe rero ijambo ngo mbese uwiteka imana ntazarengera intore zayo ziyitakira ku manywa na nijoro imana idufashe buri buzima bw'umukristo ni uguhora turi hafi y'imana dusenga imana ku manywa na nijoro imana idufashe kandi imana itugirira neza gusenga birimo uburyo butandukanye ushobora gusenga mu buryo busanzwe wafashe icyo kurya wafashe icyo kunywa ushobora no gusenga amasenshi yo kwiriza ubusa kuva kirisito umuntu ajya afata igihe agasenga umunsi umwe agasenga iminsi ibiri agasenga iminsi itatu biterwa n'umuntu cyangwa n'urwego rw’imisengero umuntu agezeho ariko ijambo ryatubuye ngo dukwiye gusenga ubudasiba puriyesansi ese dusenga tudakurayo duhozayo twinginga imana ku manywa na nijoro imana idufashe kandi imana itugirire neza kandi imana ituneshereze niyo mpamvu mu gusenga kwacu b'ijambo ry'imana rya namwe niyo mpamvu musaba ntimuhabwe nuko musaba nabi ngo ibyo dusaba tukabisabira ku bya he ryacu ribi buri isengesho ryumvirwa ni isengesho umuntu asabye neza imana idufashe kandi imana itugirire neza kandi isengesha imana yumva ni isengesho umuntu asenganye gukiranuka ni isengesho umuntu asenze afite kwizera ni isengesho umuntu asenze aciye bugufi ayo niyo masengesho witeka imana yumva ijambo rya mbere ni ugusenga tudasengera gusaba ibintu byacu ngo tubyayishirareho ibyacu uri bi cyaka kabiri ni ugusenga dukiranuka gatatu ni ugusenga twizeye imana kane ni ugusenga duciye bugufi gatanu natwo ni ugusenga ubudasiba umwana nijoro uri mu kazi wakwinginga imana uri mu rugendo mu modoka wakwinginga imana ugenda n'amaguru ushobora gusengera umutima wawe imana yacu nidufashe uri ku ishuri wasenga imana ntabwo gusenga ari ugusenga gusa umuntu ari mu rusengero cyangwa ari mu kiliziya ahantu hose dukwiye kuba mu buzima busenga imana imana yacu nidufashe kandi imana yacu itugiriye neza ijambo ryarambuye ngo dore iyo yari umuntu umeze nkatwe ngo yasabye cyane yinginga imana atitirize imana imvura imara imyaka itatu n'amezi atandatu atagwa itagwa imana idufashe iriya yari umuntu umeze nkatwe bishaka kutwereka yuko natwe dushobora gusenga imana kandi imana ikumva gusenga kwacu uburyo butatu imana isubizamo abantu basenga imana nari mvuze ngo uburyo butatu imana igisubizamo abantu basenga imana ushobora gusenga imana icyo usabye imana igahita igusubiza ikakiguha uburyo bwa kabiri ushobora gusenga imana imana ikemeraho kuwutegereza jya gutitegereza umwana wanjye nzabikora mu gihe gikwiriye icya gatatu ni ugusenga imana ariko ibyo usaba imana ikakwihorera ntibiguhe imana idufashe kubera imana iratureberera kandi reba ishobora kuba byatugiraho ingaruka imana idufashe hari igihe gusubiza kuko ubu igihe kigeze cyo gusubizwa ariko hari igihe usaba ikintu imana ikabona igihe cyawe kitaragera ikavutere kambe murindirenza mu gihe zakemura mu gihe gikwiriye gatatu ni igihe usaba ikintu imana ikakikwima burya ntabwo umwana yagusaba gukora mu murongo umwemerere uramubuza nubwo ari kubishakana umwete ariko kubera ingaruka ubibona hari amasengesho nibyo tujya dusaba imana ariko imana iri mu ijuru ryera yareba ibyifuzo by'ibyo turi gusaba imana ikabona bishobora kudushyira mu kaga ikaba na kudushyira muri risike ibyo hari igihe imana itwihorera ntibiduhe ntabwo rero uko imana iba itakumvishe ntabwo ari uko imana iba ikwanze ahubwo hari igihe imana ireba ingaruka z'ibyo turi gusaba ibyo imana ntibiduhe imana idufashe rero imana itugire neza dukwiriye ngo dusenge imana ariko nashaka kwibutsa ko dukwiye kubaho mu buzima busenge imana mu byago no mu makuba ntabwo dukwiye kureka gusenga imana imana yatugire neza twashubijwe tuguwe neza ntabwo dukwiye kureka imana buri ikintu kibabaje kandi giteye agahinda ni uko abantu benshi twagiye dushaka imana dukennye twagiye dushaka imana dufite ibibazo bikomeye ariko ahantu imana imaze guteza abantu intamwe bamaze gukomera nta abantu bagishaka gusenga imana abantu bagishaka kwegera imana abantu bagishaka kumva ijambo ry'imana rimwe nai umuntu yamaze gutera intambwe amaze gukomera kenshi kogusenga aribyo abakene abadafite icyo bakora bumva ko gusenga aribyo abantu b'imburamukoro ariko ndashaka kukubwira ko rwego rwose waba uriho ukeneye kuba hafi y'imana ugasenga imana imana ishobora byose ikakugirira neza reka dusenga imana nta gusenga ni ubuzima gusenga ni imibereho gusenga nicyo imana idushakaho imana yacu nidufashe rero imana itugiriye neza reka dusenga imana ariko ku manywa na nijoro senga ukiranuka ufite kwizera kandi uciye bugufi kandi uhanze amaso ku musaraba kandi usenga ubudasiba ku manywa na nijoro be mu buzima busenga imana kandi utegereze ibisubizo mu buryo butatu yego oya cyangwa ategereza buri imana ishobora byose buri imana idahinduka uruwa mbere kandi uru w'imheruka ndakwinjiza kugira ngo imana mberabyose tuba bari aho twagize intege nke mu gusenga Udushyire mu buzima busenga imana ku manywa na nijoro gusenga ni imibereho gusenga twagiye tubonamo imbaraga tubonamo gukomera neza buri muntu wese ari mu buzima busenge imana urakoze turagushimiye imwe mu izina rya yesu amen